Na ibaho umugisha. Narivuze ni Imana ibaho umugisha. Some Abefeso. Rwandiko Paulo yandikiye Abefeso igice cya mbere murongo wa 3. Rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye abantu bo muri Efeso igice cya mbere murongo wa 3. Aravuze ngo mutwe w'ijambo aravuze ngo imigisha y'Imana ibonerwa muri Kristo Yesu. Avuze ngo Imana y'umwami wacu Yesu ariyo na se ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo Yesu. Muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Imana idufashe. Amen. Mu minsi 3 tugiye kwigana tuziga iki gice cy'Abefeso ariko tuziga iyi migisha. Imigisha yo muri Yesu. Haleluya. Amen. Nyine tubaye dusomya ariko tuzasoma iki gice ku bantu baza kubona umwanya. Tuzasoma uyu murongo wa 3 kugeza kuri 13. Harimo ibintu 7 Imana yaduhereye muri Yesu. Rero muririmbyi aravuze ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu twarayihawe. Tuzavuga imigisha ariko kandi turebe n'ukuntu umuntu ayakira. Ari igihe imigisha yo muri Yesu nayigereranije n'umuntu ushobora kukwitegereza akagufungira impano. Gafata akagufungira impano akaguha Bibiliya ariko mo imbere utazi kirimo. Gafata nka Bibiliya agashyiramo kasheke kazajya kakwishyurira inzu, kakakugurira imyenda, kakakugurira ibiryo, agashyiramo hano kavuga ati nkwereye impano. Amen. Rero yakwitegereza akavuga ati ariko ze ko ntunze n'indi nziza kuruta iyi kikinamaye niki. Amen. Aragize agafata Bibiliya irimo cheke y'amamiliyoni nk'ijana reka tuvugaho bugufi akabika ku musego agasonza akambara ubusa bakamusohora mu nzu abiceje kubera iki yasuzuguye yarebeye inyuma impano arayibika. Abantu benshi bakiriye Yesu ariko ntibinjira imbere ngo bamenye ibintu byinshi abafitiye. Narinje kubabwira mu minsi 3 ibintu Yesu abafitiye muri we. Haleluya. Muri iyi Mana yitwa Kristo harimo imigisha yo mu gakiza k'Imana. Tuzayivuga turebe ibintu Yesu adufitiye. Kwakira Yesu ni kimwe, kumutunga ni byiza ni kimwe, ariko kumenya ibintu agufitiye ukajya ubyaksesinga ni kimwe. Amen. Hari umugabo umwe witwa Eliya. Eliya yari umusuke w'i Galeyadi, akaba muri Isirayeli atafite ubwenegihugu ariko afite imigisha yo mu gakiza k'Imana. Nagira ngo nguitangazo iyi migisha ntabwo bayikura Dubai mu Bushinwa, nibayirangurayo i Kigali Mateus ntayinkayo. Ni imigisha yo mu gakiza k'Imana. Haleluya. Iyi migisha ushobora kugaragara nk'umusuke w'i Galeyadi ugatura inaha nta bimenyetso bigaragaza ko uyifite. Ariko haleluya. Ariko aba bantu n'ibitangaza bafite ubushobozi bwo kubimisha imvura ntimuhinge. Haleluya. Aba bantu n'ibitangaza kubera ibyo batunze. Muri ribyo 40 hano mu gakiza yavuze ngo iyo ndebesheje ukwizera. Haleluya. Aravuga nezererwa umukiza. Avuga ikintu gikomeye. Avuga ngo umutunzi. Amaso ari umutunzi mwinshi cyane kandi ufite n'amaso yo kwizera. Haleluya. Amen. Kwizera kugira n'amahoro. Amen. Ubu ni mwari muri mwandika ibyifuzo. Iyo umuntu adafite kwizera ntabwo yakira Imana ifite.
n'ibindi zawe. Haleluya. Ibindi Imana igufitiye ibyifuza mwana n'abantu bisaba Imana ntabwo Imana izabirema ibifite mu ntoki. Iyo ufite amaso abireba ukagira amaboko abisingira ukagira abantu bajyayo. Haleluya. Ukagira amatwi abyumva ukabyakira. Irabigufitiye. Amen. Irabigufitiye. Imana yararemye igeze ku munsi wa gatandatu iraruhuka. Ntabwo igiye kongera kurema iby'izamu. Ibindi zamu irabigufitiye. Ahubwo muzamure kwizera. Amen. Umuntu ufite kwizera yakisesinga konti Imana imufite. Haleluya. Umuntu wese ufite kwizera ajya kubikuza kuri konti Imana imufite. Ubu mwaje kubikuza. Kandi ibi bintu Imana ibafitiye bibitse iminsi y'ibitagaragara. Amen. K'Imana. Ibyo bintu bibitse mu isi y'ibitagaragara. Niyo mpamvu rero mwaje ntabwo uzasohokana hano umufuka w'umuceri usohokana iby'Imana igufitiye. Kandi bigufitiye mu magambo. Biguha mu magambo mwarimu ukabisohokana n'amagambo kandi ibyo byose yambara umuntu wanditse ibindi bintu bitari amagambo. Bibabesha mu isi y'abantu kugenda mu bijyanye ibintu byose narutse guhishurirwa ko ibintu Imana igenda idusezeranya nabyo ni umutungo wiyongera nabyo ujye ubiba nujya kubareka abana bikoraga babwira ati dufite inzu yari umusuhuka ariko afite imigisha yo mu gakiza k'Imana. Bakajya bamubona yambaye Bibiliya iravuga ngo yari umugabo w'impembwe zigaragaye zite nuko atambara ishati yaracitse. Niko nyabitekereza ishati yageze ku rwego icinya ariko imucikiye afite urufunguzo rw'imvura yasesinga mu ijuru akajya mu kabati bandi bikaba urufunguzo rw'imvura n'ikime akabitunga. Haleluya. Isi y'abantu ibyagaragara n'imodoka ntabwo afite ariko afite ubushobozi bwo kuyihesha abantu. Amen. Haleluya. Njyewe imfura ndanayifunze kandi abantu nk'abo bafite imigisha yo mu ijuru bafite ukuntu biyemera ntabwo nta bintu banegosiyayo hari ibyaha bari ibyaha ahita abifunga. Abonye batabyumvise neza aravuga ati ntabwo ndabufite ukuntu ufite access ku migisha yo mu ijuru. Amen. Haleluya. Hari ibintu isi itazaduha. Isi yatubeshya ubukire ariko kandi ubukire ngo bujya bwitera amababa niko Salomo yavuze bukagenda budasezeye. Ariko imigisha yo mu ijuru nta muntu n'umwe wasezeye imigisha yawe. Haleluya. Bayirangura kandi ntibanayicuruza ibonerwa muri Kristo Yesu. Kumwizera no kumwakira ukamenya ko abigufitiye urayagisesinga. Imana ishimwe. Amen. Hari igihe rero uwo mugabo bita Eliya yigendeye aca ku muntu. Hari abantu bayishurirwa bakareka ibindi bintu byose bakayikurikirana. Haleluya. Bagira ngo umwuka hari umuririmbyi yadutse kuririmba aravuga ngo dusabe n'umwami Yesu aduhishurire Yesu. Araririmba hepfo aravuga ngo umugisha wonyine mbifurije mubasha kumumenya rwose. Haleluya. Ahandi mugisha inaha dufite uretse wo kumenya Imana. Haleluya. Amen. Bita Elisa ashimwa ko yayigiye amuciye aramubwira ati kwamba bari basigizina nkajya kubwira iwacu
buzima bwite maze aravuga ngo ingenza firina muri ubu buzima nzabavutse mu buzima bwite iyi aniveriseri rero ntiryoha kuko nzabavutse mu buzima bwite ahantu tutazongera gupfa ahantu tutazongera kubabara harimo imigisha itwinjiza mu buzima bwite amen ni ibintu umuntu atungira indaha ariko bikamwinjiza no mu bundi buzima bwo hirya haleluya ati rero none se turabigenda dute namubwira ati ngenda gukurikira hari ibintu nakubonanye ntabwo Elisa yari gukurikira Eliya cyenyege hari ibintu yari yamubonanye ni imigisha yo mu ijuru yo mu mwuka none se ko nigiye kurigenda Eliya agiye no kumukurwanira bimumenyesha Elisa yaratangaje Imana ishimwe cyane haleluya amen ukurikirane nagira ngo niba warashyiragamo agatege gakeya ushyiremo kenshi wongere ukurikirane imigisha Yesu agufitiye hari ibintu yagukorera hari ukuntu yakuzamura hari ukuntu byagukiza ibintu byose bigenda bigutera hari imbaraga zitapfa kukurwanya abantu bahagurukira kugutera umutima ntucogore bakomeza ukarwanisha imigisha y'umwuka Eliya akajya agira ngo afite utuntu tworoshye ariko Elisa yaratwishyuye abona ni tugari ubwa mbere aramubwira ni imisozi igera muri 4 yamusabye gusigaraho umusozi wa mbere Eliya yabwiye Elisa ngo sigara hano bigira ugari izo mbaraga kubabwira iyo migisha y'umuntu yayishuriye ubuzima abamo aravuga ati ndasigarana igira ugari ki afite imigisha y'umwuka y'abijuru bigira ugari byasobanuraga agasozi ko kwimikirwamo mwibuke ko hariho Imana yabwiye Abisirayeli kababwira ngo none uyu munsi bakuyeho igisuzuguriro gira ugari ubundi ni umusozi mwiza wo gukurwaho igisuzuguriro abahanuzi benshi barahasigaye ababwirizabutumwa benshi barahasigaye umusozi wo gukurwaho igisuzuguriro babonye igisuzuguriro kibavuyeho baravuga naho dukomeza naho twajyaga naho dusigaye kuriya leta abantu benshi bavuye muri bisi barahasigara kuriya leta abantu benshi barasigaye umuntu ahanura rimwe bamuha agatuti akavuga ati naha ni ugukurwaho igisuzuguriro akumva birarangiye ariko Yesu abwira Eliya amuga ati ugare afite imigisha y'umwuka yo mu ijuru nahasigara n'iki muri korari mu kwantona neza nahasigara n'iki ahantu hose mwageza ho gukurwaho igisuzuguriro nta kintu nahasigarana afite imigisha y'umwuka yo mu ijuru amuga ati sinsigara igira ugare kandi igira ugare ni n'agasozi keza nubwo ari ahantu Imana yabwiye Abisirayeli kirabakuraho igisuzuguriro ni n'umusozi mwiza wo kwimikirwaho niho ba Sawuli bose bimikiwe hari agasozi kibuka abami mbese ni ahantu umuntu azamuka mu ntera akajya yumva arakaze haleluya Elisa wahishuriwe imigisha y'umwuka yo mu ijuru yanga kuhasigara avuga ati nta kintu nahasigarana haleluya avuga ati ni iki nahasigarana ko nabonye abantu bakomera mu kandi kanya bakagwa nk'inyo igihe cyahinduka ibihe biragenda rero umuntu arakomera none ejo akongera agakomererwa niba ari ugukomererwa simbizi ariko hari igihe umuntu agira agakomera ikindi gihe aravuga ati nabonye abahanuzi bakomera mu kandi kanya bakagwa nk'inyo nabonye abantu b'abami bakomera mu kandi kanya bagata agaciro aravuga ati sinasigara igira ugari akurikirana imigisha y'umwuka yo mu ijuru nagira ngo mubwire niba uri umunyetorero umaze igihe kinini hari ibintu wari ukwiye gukurikirana ni imigisha y'umwuka yo mu ijuru ikubesha inaha ariko ikazanakubesha no mu bundi buzima haleluya aravuga ati noneho niba wanze gusigara igira ugari sigara hano witekane muri Beteli Beteli ni ahantu mu mvugo y'Imana ahantu wumva Imana vuba ku marembo y'ijuru nyine haleluya Beteli ni ahantu wumva Imana access ikaba imeze neza wamanuka ukababwira ati mwumva ni Beteli amen ni mwumva ukuntu Imana ivuze kuryane ndarose Imana ibijyanye n'ibijya gukora ni Beteli ku marembo y'ijuru kandi kanya bakayimeshera nahasigara iki afite imigisha y'umwuka yo mu ijuru yarakurikiranye iki mwitero imigisha y'umwuka yo mu ijuru ati cyatuma ugenda ukabana n'Imana cyane narakimenye ni imigisha y'umwuka yo mu ijuru sinzasigara ntayisigara haleluya amen aramubwira ati kandi ihangane wowe itekane Yeriko ni mu bikomerezo buriya ngo ni umudugudu wari wubatswe
amayinite y'amafaranga babonamo n'utumodoka bumva bakaze baravuga ati tuzasigara muri bisi aho twajyaga twagezeyo ariko Elisa yanze gusigara muri Yeriko yanze haleluya yanze gusigara aravuga ati se nagira amazu ko nabonye abantu bapfa ntibayashyingurane hari umuntu mwari mwabona ajyana etaje ajyanye n'ahantu mu Rwanda babasimbuza ariko nta gace ntibakuyeho na kumva natanga ngo bamushyingurane bari bukaze baroze cyane kirakoze uba ufite electrosi nyinshi mu mutwe nawe aravuga ati jya gukomera inama nabisigara aravuga ati Yeriko masigara n'iki nta migisha y'umwuka yo mu ijuru haleluya haleluya aramubwira ati sinahasigara arabyanga aramuhakanira Elisa yageze kuri Yorodani ni ukuntu icyubahiro cy'inaha buri umuntu wese isi yakomeje arakomera ariko namurekure ahita agusha agatwe akarangira isi iragukomeza akagikutira hejuru abantu bose bakagushirana kugasongera abantu bose bakajya bavuga ati urakaze ariko niyo ukurakuye agusha agatwe gukomera kw'inaha isi ubundi Yorodani ni nk'isi niyo urabyara kajya buri mu mashuri imwe mukandikanda ariko muri Rwanda ngereye abantu ni ibintu bitajya bigira ukuntu biba byiza inaha ni ibintu bitajya bigira ukuntu biba byiza akana kagakura ati bava tuzamufashe gashaka katabyariye hano kamara kugerayo katari kubyara wa mwana bihoraho urabimeze bitya birihinduriza mukanya kaba wayambutse mu kandi kanya ibyo bintu wambutse bigateza na by'ibibazo kugera hakurya ni byiza ariko wagera hakuno ugashaka no kugaruka hakuno umeze nk'uko Yorodani wari mwiza biragusaba imbaraga z'imigisha y'umwuka yo mu ijuru ukubita muri Yorodani ukavuga ati wowe urakaze haleluya icyo kintu dukeneye itorero nibyo bintu Imana ishaka ko dushaka wowe urakaze kubera icyo ufite imbaraga zikwambutsa Yorodani amen Elisa rero nagira ngo mbabwire imigisha y'umwuka yo mu ijuru ntabwo yoroha kuyibona Elisa amaze kubona Eliya amaze kubona Elisa nta hantu na hamwe hamusigaza haleluya abona aramaramaje gushaka imigisha y'umwuka yo mu ijuru aravuga ati uyu mugabo mwumva ukuntu iyo migisha ikomeye Eliya yanze kurekura umugisha Eliya yagendanye na Elisa hakurya ya Yorodani aravuga ati noneho nzadukirurije kuko yamusabye isano afitanye n'Imana buriya Elisa ikintu yasabaga Eliya ni nko kukubwira ngo mu isano afitanye n'Umwana wawe icyo kintu cyoroshye ubwo wamuvoma amaraso yawe y'ibibaguzi ayahamwe tujyane isano aravuga ati ko nsabye isano afitanye n'ijuru njyewe ndasigara mbayeho haleluya ubu mujya kumva icyo kintu Elisa yasabye Eliya cyoroshye ariko ngo yari amusabye isano afitanye n'ijuru ntabwo imigabane ibiri y'umwuka kubaho imigabane ibiri y'umwuka kubaho bivuga ko akaze ubu ndakura amaraso afitanye n'ijuru haleluya urutse guhishura ukuntu ijuru ribyara amen rero nagiraga karangezi iwacu maze kugira nk'imyaka 6 nibwo nakijije amen nasanze tugira ibintu by'ibibazo by'iwacu by'iwacu byo kuruha n'ibintu by'akarande z'ubusambanyi mfite nk'icumi ndabihishurira ndavuga ati ngewe umbyara ijuru rirabyara kandi iyo rigiye kukubyara bivoma amaraso ya kera y'ibintu by'iwanyu bikaguha amaraso y'iwanyu Yesu yataje haleluya Yesu yataje amaraso kugira ngo tuvome simujya mu birimba ngo wangu uvoma amaraso yawe arayavoma y'ibya kera akaduha amaraso yadushaka tugatubura ibintu by'iwacu ni imigisha y'umwuka yo mu ijuru dusoze iki gice cya mbere ariko rero ndi kubabwira ngo mubishake Eliya amaze kuganira na Elisa aramubwira ati ni isano mfitanye n'ijuru none ndayiguhane ko jyewe bitatuma mvina amen sinashobora kukikora kwivoma amaraso mfitanye n'ubwami ayaguha haba numbona ngukurwa iyo operasiyo
19 bivuga ibintu bya Eliya na Elisa batandukana. Amen. Arangije aramwitegereza aravuga ati abo igare avuga ati yagiye atangira avuga ati wabereye Isirayeli amagare n'amafarasi atariko nanjye ndi hano. Haleluya. Dukomeje gutegereza Imana Yesu. Aravuga ati wabereye Isirayeli amagare Eliya agiye arakana. Haleluya. Ageze mu gihe cyo gukanura Eliya akagenda umureba. Haleluya. Igare riraza araryurira arakomeza n'akabiri aravuga ati ariko Eliya ni umugome we uzi ko awujyanye uzi ko umwitera awujyanye ariko Eliya ntiyareka umwitere igicu kitaramukibukiye. Atamuyakuye nuko igicu kitarakibuka kandi niyo pasiwadi iratuma igicu kitikibukira. Aravuga ati nanjye sindawurekure ko se murekuye igicu kikanga umuryango wa haleluya. Birakura kuki abantu bari kurekura ibintu by'agaciro hakiri kare umuryango utabicungiriza we abantu babikingirije bari kujya babirekura uko babonye ariko Eliya nubwo abibwiye Elisa yanga kubirekura igicu kitarakinguye ubundi wari kuzabirekura igicu gikingutse. Mugende mubambwirira bari kubirekura ati igihe cyo kubirekura ntikiragera igicu kitarabikingukira igihe cyo kubirekura ntikiragera. Haleluya. Amen. Igicu kimaze kumwikingukira aravuga ati ko bisa kose sinasubirayo. Ko bisa kose sinasubirayo ko bisa kose mbonye Imana. Arangije arawurekura. Elisa yaranejeje. Dusoze imigisha y'umwuka yo mu ijuru. Amen. Amen. Imigisha y'umwuka yo mu ijuru ijyane nawe. Amen. Isi muyibemo ariko itabagenda muyigengesha imigisha y'umwuka. Ejo tuzayivuga ihari turebe niba tuyitunze nidusanga tutayitunze tuyisanga. Amen. Tuzavuga igaragara. Amen. Bose tuvuze ikimara ejo tuzavuga uko igaragara. Amen. Arangije agezeyo Eliya na Elisa nakunze akantu yakoze ngo yahise awurekura. Amaze kuwurekura Elisa nawe arawitegereza aravuga ati uramwitera sinawufatana n'ibyo nari nambaye ngo akibyo yari yambaye ahita asingira umwiteze. Abantu batari baciye utwakera utwo bari bambariye hari igihe tujya twihinduriza ukabona byasumbanye ukavuga ati ntabwo nakawe uravuga ati nakwereke ajya umubwira ati byasumbanye bijya bisumbana dusabe